Impamvu iyi nkuru, umusore yifuje gukundana n'umukobwa mwiza cyane. Ise w'umukobwa yari umworozi. Birumvikana ko umusore yagombaga kujya kumusaba ise w'umukobwa. Nuko amugeze imbere aramubwira uti: "Ndifuza gushyingirwa n'umukobwa wawe." Nuko ise w'umukobwa aramwitegereza cyane, arangije aramubwira uti: "Jya hariya mu kibuga, ngiye kurekura ibimasa bitatu. Nihagira na kimwe ubasha gufata umurizo wacyo, ndaza kuguha umukobwa wanjye." Nuko umusore arabyemera, ajya mu kibuga, yitegura gufata umurizo w'ikimasa cya mbere ise w'umukobwa yari agiye kurekura. Nuko ise w'umukobwa arekura ikimasa cya mbere. Umusore akibonye aratungurwa cyane, kuko cyari ikimasa kinini cyane, nibwo bwa mbere yari akibonye. Umusore arasimbuka ajya ku ruhande, kiratambuka. Ati: "Wenda ndaza gufata icya kabiri, birashoboka ko cyaba aricyo gito cyane kurusha icya mbere." Nuko umusaza, ise w'umukobwa, arekura ikindi kimasa cya kabiri. Umusore akibonye ubwoba buramwica, kuko cyari cyo kimasa noneho kinini cyane kurusha icya mbere. Umusore, kuko yari afite amahitamo atatu, nacyo arasimbuka aracyihorera, kiritambukira. Nuko umusaza arekura ikindi kimasa cya gatatu. Umusore akibonye atangira kwisetsa, kuko wabonaga ari gito cyane ndetse nta n'imbaraga gifite. Nuko umusore ajya muri position agiye kugifata, asimbutse agiye gufata umurizo, asanga nta murizo gifite. Isomo riri muri iyi nkuru: isi niguha amahirwe, ntuzigere utegereza iya kabiri, ntuzigere ushaka gushaka andi mahirwe ya kabiri, kuko ntayo uzigera ubona. Ntuzigere uvuga ngo: "Ibi birakomeye, ndashaka ibyoroshye. Aha sinshaka kujyayo kuko ari kure cyane, ndashaka hafi." Nubona hari amahirwe ubonye, ujye ugerageza uyakoreshe, kuko nta yandi uzigera ubona. Buri munsi dupositinga story. Kora follow kuri page, ubundi ujye ube update buri uko dupositinze story. Mwakoze kuba nanjye, nitwa Jackson.